Hai nanone mukunzi wa Jet Hit TV, ubu ngubu rero nkuzaniye VPN nshya iguha internet y'ubuntu. Wihangayika, nzaguha VPN nyinshi. Iyo uzabona ikunogeye niyo uzakoresha, guhera kuri https://. Kugeza kuri ingi yitwa Tekolagon VPN, n'izindi nyinshi nagiye nguha izakunogera niyo uzakoresha, cyane ko namaze no kuguha kode y'ibanga yagufasha gukoresha internet y'ubuntu, ukabona nubwo telefone yawe yaba irimo akadege. Urajya rero muri Play Store urandikamo iri jambo, ni Tekolagon VPN Max. Urabona ukuntu ryandikwa, uryandike neza kugira ngo utaza akuyibura. Urasiza rero kandi hano kuri n'udusetting dukeya twayo kuri auto select, uhakande numara kuhakanda uraza ushyire hano kuri United State 1, ubivane muri auto select. Numara kwishyira muri United States, uraza hano handitse Ornet, wakanje nayo uyikuremo ushyiremo Google DNS Ornet hano ku kambere. No, on the second uhakande, numara kuhakanda uraza ukande hano kuri utu tuntu dutatu. Yes, kuri abamwe bahita kuri main menu, wandike kariya kanditseho custom save kwa vivure, custom twerk DNS forwarded na UDP forwarded, byose bifungure. Nurangiza sasa nta kindi kiraba gisigaye uretse gukanda hano muri start. Hano rero kuri add time, hano handitse add time, abona dufite amasaha 5 n'amasegonda 50, uretse ko batanga amasaha 6, ntabwo bimeze nk'amwe byo kuri htunet press. Baguha amasaha angana n'igice cy'isaha, hano na masaha 6 ushobora kwadinga time kugeza ku masaha 72. Rekora nkubwire ngo kora subscribe, nzagenda ngo VPN nyinshi, bamwe bakunda kuvuga ngo zimwe zigenda gake, gusa nzajya ngo nyinshi nyine uhitemo ijyanye n'umuvuduko wifuza. Rekora nkubwire ngo turagukunda cyane.